reka dusoreze showbiz updates zacu kuri top 10. Buri wa gatandatu hano kuri BTN TV giye kujya mugezaho top 10 ya uprising stars. No kuvuga ngo ni za mpano nshyashya, ni ba bahanzi bashyashya twifuza ko bava ku rwego rumwe bakagera ku rundi. Niko bimeze. Ku mwanya wa mbere w'izi ndirimbo muri iki cyumweru haje indirimbo yitwa Niko Yaje ya Chris Hart, uyu muramuzi cyane, umusore mushyashya managingwa na Muyoboke. Ku mwanya wa kabiri haje indirimbo yitwa Solid ya Juno Kizigenza. Ku mwanya wa gatatu turasanga Imbeba ya Papa Cyangwe. Ku mwanya wa kane hari Gereza y'umukobwa w'umuraperikazi witwa Cassandra. Ku mwanya wa gatanu hari yitwa Zela ya Sky 2, nawe muramuzi cyane rwose. Hari ku mwanya wa gatandatu hazitwa Akanyange y'umukobwa nawe ufite impano witwa Daniela. Ku mwanya wa karindwi haza indirimbo y'umukobwa witwa Diamond Diva cyangwa D Diva, iyo akaba yayise Pull Me. Uyu ni umunyarwandakazi ukorera muzika hariya mu Bushinwa, ariko nawe ubona ko ari kugenda abizamo neza cyane. Mu minsi mike uyu mukobwa by'umwihariko turaza kumushaka rwose, turaza kubagezaho interview ye ari kutubwira uko mu Bushinwa umuziki bihagaze n'ibindi bigiye bitandukanye. Na cyane ko hari abantu benshi batekereza ko kiriya gihugu nta muziki ubamo, bitewe n'uko nta muhanzi waho uzituzi wamamaye cyane. So Diva rero tuzamuvugisha mu minsi mike rwose, tumuganirize atubwire uko byifashe. Ku mwanya wa munani haje indirimbo yitwa Never Give Up ya Visha Keys. Visha Keys nawe ni umukobwa, ni umunyarwandakazi ukorera muzika ye hano i Kigali, ariko akaba asanzwe yibera hari i Rubavu. Nawe ni umukobwa uri kugenda abizamo neza cyane. Ku mwanya wa cyenda turasanga indirimbo yitwa Ibihuha ya Shine Kagoma. Shine Kagoma nawe ni umwe mu baraperi rwose utarenze ingohe, dore ko ari kugenda nawe abizamo neza. Ku mwanya wa cumi haza indirimbo yitwa Akazi Kose ya Lani. Lani murabizi ko mu bushize rwose yari ari hano mu kiganiro The Play na bagenzi bacu. Ndizera ko rero aho ngaho rwose buri wa gatandatu tuzajya tubagezaho izi top 10. Izi ndirimbo muzajya mukomeza kugenda muzikurikirana hano kuri BTN TV. Uko iminsi igenda muzajya mugenda muzikurikira. Ni ukuvuga ngo icyo twiyemeje ni ukuzamura abahanzi bakiri batoya bava ku rwego rumwe bajya ku rundi, kuko niko biba bigomba kugenda. Abariho bari gusaza, abandi nabo bagomba kuza. Nk'uko rero twabyiyemeje nka BTN kuzamura impano zikiri ntoya, ni imwe mu ntego dufite kandi tuzakomeza gukora. Reka mbashimire sasa cyane mwese abakurikiye Showbiz Update. Ubu noneho tugeze muri cya gice mukunda, igice cy'umutumirwa w'umunsi nicyo tugezemo. Ni ukuvuga ngo ntujye kure ya TV yawe, ntuhindure shen. Nitwa Iva Eritie, ikiganiro ni Amamara Showtime, mba ndi kumwe n'umuterankunga Codis. Ushobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye, wanditse BTN TV 250 kuri Instagram, kuri YouTube ni BTN TV Rwanda, kuri Twitter naho ni BTN TV Rwanda. By'umwihariko njyewe nitwa Iva Eritie kuri Instagram, ushobora kuhajya rwose ubundi tukajya twiganirira, ukambwira n'uko Amamara Showtime iba imeze. Ndaje mu kanya gatoya miteze nzanye umutumirwa w'umunsi. Ni umunyempano, ni umusore ubizi, ni umusore uri kubizamo mu buryo butangaje. Ntujye kure ya TV yawe, ntuhindure channel, ni BTN TV Amamara Showtime. Nabyumvise ni ibintu by'ubushyuhe, gusa ni weekend turi kwamamara hano kuri BTN TV. Mwabubonye ni umuhanzi, ni umunyempano, ni umutumirwa w'umunsi. Mbere y'uko unavuga izina ryawe bro, ndashaka ko ubanza ukumvisha abantu koko uri umunyempano w'umunsi, siko bimeze? Kabisa. Niyo mpamvu nagutumiye. Twagiye sasa. Ooh.
hari wabangu badakundana baba babitsinzika mu mitima wababazi icyo byabamariye ukakibura inzira y'urukundo n'amahoro icyo batazi inzira burya yarishyuwe sinshaka kubasiga ndavuze nti tujyane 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 iwabo waraganje ni murukundo iwabo umunezero ni murukundo iwabo w'amahoro aganje ni murukundo iwabo w'amahoro aganje ni murukundo yes koko kabisa urukundo kubiriki wabo w'amahoro aganje ni murukundo ya dusobanura ibyo bi ubundi urukundo iteka icyo kintu cya mbere kiba gikenewe muri nosi y'abantu babuze urukundo ibintu biradogera sanga hari umwiryane sanga hari intambara kandi ntaterambere nyine ry'igihe cy'intambara nawe urabizi ko intambara isenya ariko horaganje niyo mpamvu ndirimbye urukundo mbere na mbere nsuza abantu badukurikira wow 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 yes watubwira amazina yawe murakoze ya nitwa Moses Miguel ya niyo mazina amazina yanjye nkoresha mu muziki ni Moses Miguel asanzwe none asanzwe ubwo ayanditse mu byangombwa ni Moïse ni Moïse Gwaje Moïse. Eh kari kera cyane. Kuva ndi umwana no kuvuga ariko igihe nafashe mikorofone nkaririmba imbere y'abantu ni 2009. 2009 nibwo natangiye kuririmba imbere y'abantu nkoresha makonseri mu bigo by'amashuri aho nagiye niga nitabira amarushanwa atandukanye y'abana nyine mwe y'abanyeshuri nkayatsinda hanyuma experience naje kuyikomereza mu makorali atandukanye naririmbyemo badirija mu magurupe atandukanye rero urumva bimazemo igihe kinini kigera ngo waracurangaga na ntago nacurangaga icyo gihe naririmbaga gusa ariko kugira ngo nagure intumbero n'inzozi zanjye byaje kuba ngombwa ko mbona ko ari ngombwa ko niga gitari kugira ngo njye mpa abantu ibintu by'umwimerere bimeze neza yes me kubita kandi kandi njyewe biranshimisha kubona umuhanzi mishyashya afite impano azi kuririmba azi no gucuranga kuko twamaze igihe kinini tutagira abahanzi bakora live music badukorana ama playback ntawe na blaminga kuko cyari icyo gihe nyine byari ugutangira uyu munsi nimba dutangiye kubona abanyempano bashya umusore akaza muri muzika azi kuririmba no kwicurangira mba numva ari bien kuko live music niwo muzika uri for men tukurikirana mbere yuko twikomereza indirimbo ngiye kuririmba yitwa Shora ni indirimbo nziza cyane shora kubera iki shora abantu bisobanuye kubera iki shora indirimbo nayiririmbiye isi yose nayiririmbiye isi yose iravuga ngo shora fasha tanga va mu buzima bw'ubwigunge mbere na mbere va mu buzima bwo gushyira amaboko mu mifuka kora numara gukora wakire nyine inyungu profit ivuye mu byo wakoze hanyuma numara kuyakira uyinezerwemo ariko wibuke ko hari abandi bantu bari hari hepfo bakimerewe nabi wibi igisambo yes ubazamure utanga ibanga nyine ry'imikorere abantu dufashanye tuzamuke twese nizere ko abantu badukurikiye abantu mukurikiye amamara none ahangaha ubutumwa bwabagezeho
mwere kwikunda nimba ufite cyangwa hari kibona wafasha mugenzi wawe shora siko bimeze yes shora ni wazo utagiye oh no ni wafutavute utavute kuko muhanda wisubiramo uruziga narwo rukizengurukamo uko niko ubuzima iteka bizamera oya nuga tinye gushora ngo utazasha umunyamwete niwe manifasha ni wabona ibizu utabona ibigenda no ni wabona ibizu utabona ibigenda umva ye shura fasha tanga na kigega cyuzura kitakamye shura fasha tanga ni wabona ibizu utabona ibigenda shura fasha tanga na kigega cyuzura kitakamye shura fasha tanga ni wabona ibizu utabona ibigenda uragundira nushaka gufasha ngo ubutunzi butagushirana mbwira ese ikibyimba cyakira utagikanze ese uzahabwa unatanga iyo ibaze nawe wisubize hoya nuga tinye gushora ngo utazashya umunyamwete niwe manifasha ni wabona ibizu utabona ibigenda no ni wabona ibizu utabona ibigenda turirimbane twese shura fasha tanga na kigega cyuzura kitakamye shura fasha tanga ni wabona ibizu utabona ibigenda shura fasha tanga na kigega cyuzura kitakamye shura fasha tanga ni wabona ibizu utabona ibigenda shura fasha tanga na kigega cyuzura kitakamye shura fasha tanga ni wabona ibizu utabona ibigenda shura fasha tanga na kigega cyuzura kitakamye shura fasha tanga ni wabona ibizu utabona ibigenda kabisa yeah Ninjewe wiyandikira. Niwe wiyandikira ndirimbo. Nge ndiyandikira kabisa. Iyo wandika indirimbo wibanda kuki? Mbere na mbere ni intumbero nagize kuva mu bwana bwanjye nkuye nyine kuri mama uburere yagiye ampa n'indangagaciro z'igihugu cyacu ukuntu baturera numva cyakubaka society. Niyo indangagaciro ya mbere nayo ntumbero yanjye. Rero iyo ndimo kwandika indirimbo nibanda ku butumwa cyane gafasha abanyarwanda n'abantu bari gihe none ku isi kugira umutima muzima kugira intumbero nzima kudacika intege ngo wumve urihebye wiyandagaze wigire nabi oya izo ndirimbo nkunda kwandika kandi icyo nibanda ko kera wakunze kuririmba mu makorali uranayayobora ubu ngubu gospel music yes wateye umugongo wigira muri sekina bo nubundi nge nabo nda kwibanda kuvuga ngo gospel mba numva n'ubu ngubu ndimo gutanga ubutumwa bwiza ni gospeling iyi kuko uburyo mbiririmbamo ni uburyo bukiza imitima ni uburyo bufasha
bifasha abarimo kubyumva kandi na entertainment ndakeka abantu badukurikiye igije y'intebe kabisa ya ni iki isaba abanyarwanda nona cyo nasaba abanyarwanda direct ndabasaba kumfasha bankunde kuko mfite ibintu byiza bakeneye hanyuma bajye kumbuga nkoranyambaga zanjye bazisure nkoresha wa Moses Miguel kuri YouTube ni Moses Miguel hanyuma Instagram ni Moses Miguel Facebook ni Moses Miguel hanyuma ugakora subscribe ushaka no kumpamagara ukumva hari igitekerezo wanyungura nabwo ngiye kubara nimero It's okay. Ariko abantu mukurikiye amamara short time abantu mukurikiye BTN TV muri aka kanya aho muherereye hose ntabwo business buri gihe ari ugushinga boutique ntabwo business buri gihe ari ukujya mu Bushinwa na music it's a good business umusore ari very talented kandi ndizeye mirongo itandatu n'umunani zeru mirongo itandatu zeru karindwi umunani mirongo ine n'icyenda mirongo itandatu n'umunani zeru mirongo itandatu mirongo itandatu yuko turasoza udushyiriraho akandi karirimbo kamwe yeah. Ariko mbere yuko ugashyiraho ninde muhanzi mu Rwanda ukwinspira uvuga utuyu muri kabisa nanjye I salute ya yeah. Abahanzi banyespira ntago ngira umwe Ben Ambere, Muri Gospel, Mornians Pira Nizrael Mbonyi, Muri Sekira, Mornians Pira, Devera Hope, Urugendo, Chinja Kumateka, Nitanji, Regina Hajas, Winnie Bruce Melody, Hanyuma, Umanzi Wagata, Two, Onyans Pira, Mumvanda Mukunze Chane. Ni Niyo Bosco. Niyo Bosco. Abo yes. Bahanzi batatu bamwinspira. Bakunzi ba Amamara Show Time. Murabizi buri gihe ibintu byose biryoshye bizitirwa cyangwa bibangamirwa n'amasaha kandi murabizi yeah. Isaha niyo itugenga mu buzima bwa buri munsi. Reka mbashimire. Ariko turagenda Moses Miguel adushyiriyeho akantu turimo gusohoka nkuko yaje atwumvisha akantu agomba no kudushyiriramo kandi turimo gusezera mwakoze cyane mwe mwese twabanye reka nshimire cyane Codis iki ni ikinyobwa umufatanyabikorwa wacu ni ikinyobwa cyiza cyane gishobora kugufasha kumererwa neza muri weekend ubundi ukamamara umeze neza aho kugira ngo ujye mu kabari bagufatireyo kubera ko utubari tutemewe bijyanye n'amabwiriza yo kwirinda covid ushobora kwigurira Codis ukicara mu rugo wawe ukagasoma nta kibazo ahantu hose mu marimentasiyo karahari nizera ko meze neza nitwa Iva LTF nari kumwe na Moses Miguel niwe munyempano niwe muhanzi twari twatumiye kuri uyu munsi ndizera ko mwamwumvishe kandi mwanyuzwe njyewe reka mbabwire ngo amamara short time nakagaruka naho ku wa gatandatu w'igitaha mu gihe kandi ushaka gusubiramo ikiganiro ushobora kujya kuri YouTube channel yacu ukandikaho BTN TV Rwanda ubundi ugakurikirana kwihenura niko kugwa urugendo burya ni rwiza ukiteka rutuma wiga gusa ishuri ry'umuntu umwe iteka rimushuka katsinda urugendo ni rwiza kukiteka rutuma wiga gusa ishuri ry'umuntu umwe urya rimushuka katsinda utazabana kwa kugurumana kwishara ejo ugasanga nivugusana nikara genda gake tujyane Oh, oh ya jinda gache tujane Ibyo biratubwenge bwawe burya ni mana yabiguhaye wibikandagiza rubanda
ubwo uje wibuka kuyishima. Ibyo wiratubwe nge bwawe menya n'Imana yabiguhaye wibikandagiza rubanda uje wibuka kuyishima. Niba ushaka icyubahiro nawe gira umumaro ugirira abo ngabo urutaho. Umva urugendo ni rwiza kuko iteka rutuma wiga gusa ishuri ry'umuntu umwe iteka rimushuka akatsinda. Urugendo ni rwiza kuko iteka rutuma wiga ishuri ry'umuntu umwe burya rimushuka akatsinda. Oya utazabanka kwa kugurumana kwishara ejo ugasange nivugusana nikara genda gake tujyane. Oya genda gake tujyane twese. Umva genda gake tujyane. Oya genda gake tujyane. Ndabemera ndabemera. Muri abantu b'agaciro cyane tubwire ngo amamara short time y'uyu munsi natuyisoreje. Urakomeza kureba za ndirimbo zaje muri top 10 yacu naho ku wa gatandatu w'igitaha nabwo tuzabagezaho izindi. Tubabwire n'uburyo mushobora kujya namwe muzitora biciye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Mwakoze cyane.